saguta barwa vuba kandi niko biri ariko Yesu we ntareba nk'abantu oya ahubwo akorera ku gihe cye na Lazaro w'i Betaniya yamuzuye amaze kane mu mva yari yaratangiye kubora yaranukaga kandi n'ukuri yari inshuti na Yesu umuntu wese yifuza gutabarwa vuba kandi nibyo koko ariko Yesu we ntareba nk'abantu oya ahubwo akorera ku gihe na Lazaro w'i Betaniya yamuzuye amaze kane mu mva yari yaratangiye kubara yaranukaga kandi n'ukuri yari inshuti na Yesu nubwo byaba Shimugato bigezo kenda kurengerwa abigishwa birwanaho ariko biranga nyamara bamurebaga asitiriye ndetse yeseguye baramukangura Acyaha inyanja iramwumva ati ni iki kibateye ubwoba ntimurizera Acyaha inyanja iramwumva ati ni iki kibateye ubwoba ntimurizera nubwo Komera rero, komera, komera rero, eh.
nyamba.